Tukwe iminsi ishira idacira amakara, watuje ko wenda uzanyemera. Akamoto atwaye sake n'akaroba. Wamenye ko ngira na nyaje. Uri umwana mwiza. Kubera Bari abana wabafashije. Nabafashije oya, ni ukujya dufasha abantu rero cyane wa mwana kandi. Ese wowe nabonyera? Hehe. Rigiriti bariya bose bari bahari, bari abana. Nari mpari nyine cyagiye wa mwana wanyu yabuze. Uzi ko ingore afande, ariko ntiwabimenya yashyizemo ya myenda ntumushyiremo. Wapi, ntabwo ari. Si wowe afande warayimera, nzakugura byeri muri aya matariki 20 na sibyo? Ubu tuba twarayamaze. Burya isi ntisakaye, ushatse wacisha make. Uravuga ariko ntiwivuga, gabanya kugenda wiyoberanya. Yibuke twarabanye kandi ntitwabanye nabi. Tukwe iminsi ishira idacira amakara, watuje ko wenda uzanyemera. Akamoto atwaye sake n'akaroba. Wamenye ko ngira na nyaje. Aha. Acha nikomanga nisikie kama batatufungulia. Ni njyewe Nyamabondo, mumfungurire tuganire. Bite? Ah, bite umushu, amakuru? Meza. Wa mwana unenya ari hehe se? Wa mwana unenya ari hehe? Yiruka. Umeze ute se? Meze neza. Usigaye ufunzemo Kare neza none. wakinnye ko muri. Ariko uri umwana mwiza. Eh? Uri umwana mwiza. Kubera Bari abana wabafashije. Nabafashije oya, ni ukujya dufasha abantu rero. Ni umwana mwiza. Ndi umwana mwiza cyangwa umugabo mwiza? Uri umugabo mwiza. Niko aha nta muntu urimo kurebamo se? Tugomba namwe ahubwo namwe ntugakore ikosa ryo kumena ibiryo. Nujya ubona ibiryo bigiye kumeneka, abantu benshi baba bashonje, tugerageza ko umuntu bimushye. Nanjye birirwa babirya. Eh, sibyo? Eh. Eh. Iyo nzu ko nta muntu ubamo. Ah, mwayimpaye se? Ntabwo wayibamo, ni wowe. Oya, ntabwo njya cururizamo, ntabwo mwayiguriramo. Kizamo akabotike, ntabwo mwayihahiramo. Wayihahira nabyo ni ibyawe. Eh, Kereka ugenda ukabana. Mbakura bikurikije iki? Abantu bose bazamuka. Nyamara iyi nzu bayimpa, izi nzu si mwe mukajya gikoreramo mani, mwajya muyinkodesha angahe? Eh, si igitekerezo se, hari ibintu nashyiramo. Mama, ko ugiye kandi ndeba tungana? Yego mama. Shari, izi ntabwo twacuruzamo nk'ibintu ra? Ariko wahashyira umuzamu. Umuzamu twashyiramo n'undi akajya arara ku manywa, ukajya wirirwa hano. Uzi ko nta kadirishya gafite? Reka hari imbere. Ese idirishya riri inyuma cyangwa riri imbere? Reka reka. Idirishya nyine riri hariya bajya baguhahira. Idirishya riba Hari abajya bahahira. Hano ni hanini hano mujye badutuza tuhakorere filime. Hari ikibazo mani? Sura se mama wawe? Eh, turamuzi nikuye. Kamera, urabona hari location ya gutya, urabona umuntu ajya hakora siporo. Noneho uzi ko uyu murima none uwanyu? Ntibagufungure. Munkodeshe rero nawe sasa nabonye ko yewe dore igisusa. Ariko ibibazo biragwira. Sha, ntabwo uzi kugiteka. Wajya ngo ugwaye ibidongo, ndabizi. No se. Wese ni icyawe. Barakiduha. Uzi ko wicaye gutya location aba ari mu mujyi? Umusazi. Eh, twari dutera Background. dutya. Ibintu by'abandi byose. Twari dutera dutya se, urabona n'abari abantu bapanga bakina. Urebe ikibabi. Barigita igikamba. Ata papa wawe ntabwo akinywa? Oya, ntabwo papa ajya anywa itabi. Mu kimutotone. Hano hantu ni hanini. Ndabihanira. Ariko kuki batabubaka amahame gusa. Ayiwe. Chérie. Wazajya ujya kumanura avoka. Voka. Hano hantu chérie kare kazi kanyamara kazashyiramo ibintu. Umuceri, kawunga. Abo ni mpamvu twakumvikana bo kuko hatagize tukabaha make. Noneho urabona hariya bagize tukahakura tukaharinganiza tugashyiramo n'utubyere. Noneho bari abantu baje ushaka kugura akagura. Urumva bitaba ari byo ra? Ese uri kubaza nde kandi ndimo ndabaza cameraman. Oya byaba ari umuti kuko bayaka bose aho kugira ngo mujye gushaka inzoga kure. Oya baraza. Kandi ubu bari kuzi kwikaritse byeri za hirya iriya. Nino. Na hariya hepfo. Cyane. Sare umuntu yashyiramo ikira. Ushobora gushyiramo n'akabenzi kagakurura abatambuka. Ingurube. Rakarakira katsirwa n'Uwiteka. Haramu. Nguriya yaje mwigisha. Uwe? Umumama. Kabanza agira. Soza. Muri ngahe? 5. 5. Igiye kuva hano hanze. Ya? Dore yawe wari ufite za nkoko zawe. Kuro turakomeza tugeze. Uyu. Amazina yanjye. Ijyanye nyirizina cyangwa yo nkoresha muri filime? Nyirizina? Nitwa Uwimana Jean Pierre. Uwimana Jean Pierre. Yes. Yitiranwa na musaza wawe. Musaza nawe yitwa Uwimana Jean Pierre. Oya yitwa Jean Pierre. Yaba anyita Vicky. Nakwita hano rero ngiye kujya acururizamo iwanyu si munywa byeri. Oya. N'abarokore. N'abarokore. Babandi b'imbere. Navuze ko n'ahandi kuri Giriti bari kunywa fanta. Cyane wa mwana kandi. Hehe. Giriti barabose bari bahari barabana. Nari mpari nyine cyagiye wa mwana wanyu yabuze. Bari kumushakisha. Ayiwe. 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 Yakubonye muri telefone uri. Barabana bashyiraho shangira bukaramushyiremo. Nazo nyira bakora niho agiyemo kare. Ntago ayiwe. Ntago guye. Ubwo iwacu ni gukebye nko mu ma. Yandi mari. Wowe uri waba ugize Imana bakwisha. Nase umuntu wapfuye aravuga. Uburyo isi nisakaye tusace wacisha make. Uravuga ariko ntiwivuga. Gabanya kugenda wiyoberanya. Ibuka twarabanye. Kandi hano haba hafunguye. Hano hantu nyamara bashyiramo akantu. Icyapa ugishyira hariya. Ni kuva aho mwavugana ugahita ushyiraho umuryango w'intuza wa nyine umuryango mwiza. Kari akadirishya ukakagura ugahita usigaho irangi rya reyo. Urumva? None hano ugahita uhakubita ukahakurura ukahatera intebe hakajya haza kunywera abantu bawe. Kujya none kugira ngo ugere washaka ushyira televiziyo ukajya ubereka n'umupira. Ubu narababwiye. Ubundi hano ubundi tente waritera. Ni umushinga uyu. Kigali abantu babimuka abandi bagira. Uburana warimutse. Niko sha abagire bajya baragenda. Nakubonye muri komedi uri kurya isombe n'ubugari. Reka reka. Wambaye. Nakubonye no muri pisine. Kutamaye se. Uriya mutipe ahagarariye ameza. Ahantu hano hantu ni ukuri kw'Imana hano hantu umuntu yahakorera. Kandi si na bije ndende. Ni ukuvuga ngo kano kazu gato urabona nta bije ndende yabirimo. Jya kurangura ushyiremo. None ntabwo ari wowe wajya ujyamo. Njye nzajya ncuruza aho ujya kurangura. Ubundi abashinzwe umutekano barara. Aha ngaha. Kandi barasinzira. Ukajya ngo ni inka zariye imigozi. Ariko ni abanyerondo, ntabwo ari abasirikare. Nta musirikare ujya usinzira. Wabura ku rugamba ugasinzira. Nta rugamba turimo. Wabura uwo musirikare nyamusirikare. Musirikare nabaga ndimo ndahareba we. Nyamugitega. Musaza wawe. Ari umusaza wawe nako nyirabakaba ufite imyaka ingahe? Wowe inyuma yawe. Ufite imyaka ingahe? Noneho umuntu yakunyika. Iminsi mike muzamumushinga. Tuzatumushyinguye? Ntabwo twa dushaka gushyingura. Cya kintu ari ikibona, buriya kigenda kabiri. Sora agahamba. Kobwa nacyo. Shyiramo abo bana rata, shyiramo uriya maribori. Oya we, dushyira muri kabiri. Murashyiramo agaswera. Yego rata, ni wewe wanjye ubundi. Ako niko twashaka. Ako niko twashaka. Niyo content ya dante. Mbega abakobwa b'inaha. Wowe baravuga ukatuyura werekezaho ni iki? Yarare. Urabura ko ufite inyange byibura guteza inyange imbere ukahita ufata uburyo kumena ikigage. Tamatako n'amatomate, tamatako yarateretse. Cyo nkundira wa mutipe inshuti yacu umwe ukunda Dani. Nanjye nibyo ndi kumubaza. Aracyari muto yakira. Urabyumva? Dani yabonye ibiganiro nka 30 arigendera. Ubu utazi ko bitazashira. Aza ko bitazashira. Sheri wa muntu mwavuganye? Byandikire bye. Ariko nyine ushyizemo nka nyirabwenge urabona bizacamo. Ni ukuvuga ngo rero ubwo mu gihe runaka dukemuye cya kibazo cya hariya hakurya. Kera ariko cyo n'ubundi niyo nta kintu wagira tuzajya muri kiriya cyumweru tuzagikemura. Urumva? Ahantu twahita twumvikana nawe akahadukoza ugashaka twishyiramo. Twishyira mani uraza umuntu kubeshya. Erega buri ikintu cya mbere si ukwamamaza. Rero tuzi kwamamaza. Ninde wabikurusha isi? None se. Ntabwo bari kubyumva ko kubyamamaza. Rero se mfite inshuti. Mfite inshuti naziyobora inaha. Kandi ntabwo umuntu ukubeshya ibintu byose byemeye ubu niyo washyiramo inuza Imana yabyemeye. Abantu bose bagira gute batangara. Ngo hari igihe umuntu aba mu bizeragezo bikaze, abantu bakamuvuga ngo arajya he, bakongorera ngo ntibucya ngo ariko bugacya, bukongera bugacya n'ejo bugacya. Ariko bamenye ko mufite hotewo imbuga mbaga nagiye mbona bajya bakereya bavuga ngo rimwe na rimwe ngo ni habanje umukobwa niba yitwa nde w'inzobe avuga yuko ngo umugore we bavuganye ngo bagurishe inzu bagabana 50 kuri 50 umugore yivuze uriya mugabo akabyanga ate akirirwa asabiriza. Umugore arangira amubwira barongera bakora umushinga, bamaze gukora umushinga ngo bakoze umushinga bo niba ari nande wa miliyoni 50 ngo bakazazigabana. Urabyumva? Birangira biriya bintu nabonye ari ibintu birebire cyane. Ni ukuvuga ngo rero rimwe na rimwe nyine muri bino bintu dukora nta kuri kubamo kuri bamwe, hari abo ukuri, ariko ni ukuvuga ngo byibura mu magambo 100 cyangwa mu magambo 200 ntabwo wabura ibyo ugira gute ibyo wikuriramo. Siko se bimeze mushu. Social media nicyo kintu cya mbere. Sinzi iki kano kanya. Sinzi iki? Sari nuza nigezemo. Aya majyara hiye we. Mabisi. Mabisi. Nshaka kugura amagi. Nshaka kukugurira. Nuko araza. Uko yayenda cyane. Hari rimwe? Abiri yagiye. Wayariye? Nariye rimwe. Ubwo hari abiri. Oya, hari rimwe. None se wakireka nawe wariye abiri? Nariye rimwe n'imbere y'Imana. Undi umuntu waba waririye yariruka. Sinzi uwo ari, sinzi bari kameramani. Reka nyisinye amagi. Nanjye nzi ko yari atatu nazanye. Ari atatu nazamukanye kandi ntabwo nari nagije. Yere no kuvuga ngo nabonye ari abiri. Kandi imbere y'Imana karuze ko ntako nariye rimwe mu kanya. Yeba undi rero irindi naryo ndaza kumenya ahantu ryagiye. Ubwo yaba ari ntuzi. Yariruka. Mushuti wawe uriye. Yariruka. Ariko urebera neza wasanga narebye nabi. Wewe warebye nabi buraba hari pe. Tubyemere? Icyo cyizere mfite buraba hari kabisa. Burara hari tu. I am going home. Nyamuhondo TV. Izana mbikwandikira. Shyiramo Nyamuhondo TV. Sawa urakoze. Narababwiye. Ndashaje cyaje vuba. Urashaje reko uzubane ejo bundi byarure ukuntu iyo zita zishinyika vigo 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 vigo. Anyway. Icyo kintu kigenda nabona Yesu. Tazankorera amende ukabona urwitwaza. None kugutera n'ibyo bari nk'inta, byaba nko kwitera inta. Bereka amaze mu cyaha hafi sha. Bereka aho Rwanda rugeze, bereka aho Rwanda rugeze. Mwabonye Rwanda nziza sha. Fatana barabara guteretana kuko bari guteretana ahantu hatari iwabo. Bereka n'aya mashuri hano hepfo mu cyaha hafi. Bereka ukuntu bimeze. Niba wiga. Niyo mpamvu uri umusa. Bana kesho. Ubu nkaba ndinje nkaba nivire mu mwobo. Reba karimo. Ukatura inyama zacu ko zahiye. Wabonye ko za nyama zibyimba. Twakasa binini. Ari guturatura. Hoye. Ndamara gukuruza ibyimba, ndashaka gukuruza ibyimba kuri kamera do. Wabonye ko inyama z'igihaza zibyimba. Uzari nk'ikiro na rosheri. Nose ni nusu. Ni nusu. Ni ukuri. Nakagaruka ciao ciao.